Reka nongere mpe ikaze inshuti mukomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Uyu munsi reka tuvuge ahantu hatanu ushobora gusharinga video yawe ukabasha kubona abantu benshi bazaya bagukurikira, ukabona viewers nyinshi kuri iyo video. Ntujye kure, aha hantu ni ingenzi kuri wowe ukiri kurwana no kubona abazajya bagukurikira. Mwibutsa nimba utarakanda subscribe, iki nicyo gihe kanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu za buri munsi. Mukomeza kubana ni Birasa Official. Uyu munsi ndagira ngo nkwibire ibanga, nimba uri umu content creator ukaba utaramenya ibanga ry'ahantu abantu muri iyi minsi bari gukura aba viewers, ama subscribe, nshuti yanjye uri gukerererwa. Hari ahantu hambere utari uzi ko wakura abantu. WhatsApp muri iyi minsi ni rwo rubuga rwa mbere abantu bari gukoresha cyane. Niyo mpamvu ugomba kurwifashisha usharinga video yawe, link ukayishyira kuri status. Nshuti yanjye, uzabona abantu benshi bagukurikira binyuze kuri status ugenda ushyira kuri WhatsApp yawe. Hari ahandi ugomba gushyira WhatsApp channel, naho ni ahantu heza ho kuba washyira video. Agace ka video gafite umunota umwe, umuntu nakabona akagakunda azajya gushaka kuri YouTube video irambuye. Ahantu ha kabiri ugomba gusharinga video yawe, Facebook. Brother, Facebook ni ahantu heza cyane ugomba kuzajya usharinga video, kuko ikoreshwa n'abantu benshi. Hari umuntu udakunda WhatsApp ariko akaba yikundira Facebook. Udatinze rero, ukimara kwa uploadinga video yawe, sharinga kuri status. Fata agace kamwe ugashyire kuri story. Nagakunda arahita amanuka akande kuri link wamaze gusharinga kuri Facebook yawe, abe yabasha kwinjira kuri YouTube yawe byoroshye. Ntutinde, abantu benshi bamaze kumenya inzira zo gusharinga. Ahantu ha gatatu utagomba kwirengagiza, TikTok. Brother, TikTok muri iyi minsi iri guca ibintu. Nawe rero ugomba gufatirana iyo profit ugatangira gusharinga video yawe itarangeje umunota umwe, kugira ngo abantu nibayikunda babashe guhita binjira kuri YouTube yawe byoroshye. Ngira ngo mwamaze kumenya ukuntu umuntu ashyira link yiwe muri bio ya TikTok.
gerageza ibyo nkubwiye, ndabizi neza uzanshimira. Ahantu ha kane utagomba gushyira Instagram. Instagram ni ahantu heza rwose ugomba kuzajya usharinga videwo yawe, ikakuzanira abagukurikira benshi. Ugomba gusharinga akavidewo gato cyane kuri Insta story. Buriya niba utari ubizi, Insta story umuntu acaho yigendera, ariko arebye iyo videwo akumva message irimo, ushobora gusanga ikubitanye n'ibyo yashakaga, akaba yagira ute, yahita yirukira kuri YouTube yawe akajya kureba iyo videwo kugeza irangiye. Brother, nakwibira ibanga, ntuzavuge ngo wabuze viewers, wabuze abagukurikira. Ahandi hantu ugomba kuzajya usharinga videwo yawe, X, iriya yahoze yitwa Twitter. Hariya naho ni ahantu heza abantu b'abasirimu bakunda cyane. Nugerageza gusharinga hariya, byanga byakunda uraza kuhakura abantu bazajya bareba videwo yawe, kandi rwose uzishima nubona byatangiye kugenda neza. Mwibutsa ukanda subscribe nimba rwose utarayikanda, kugira ngo dukomeze kubana muri nkuru zacu tugenda tubagezaho buri munsi. Nakubwiye ahantu uzajya usharinga videwo yawe. Ahambere WhatsApp, aha kabiri Facebook, aha gatatu TikTok, aha kane Instagram, aha gatanu Twitter bakunze kwita X. Inshuti yanjye, gerageza aho ngaho uzanshimira. Nimba videwo yagushimishije, binyereke muri comment, nyandikira. Nimba hari n'inama ushaka kungira, bimbwire muri comment, ndaje ndahita ngusubiza. Mugihe mukomeje kubana ni Birasa Official. Ciao ciao.